Prince. Ronaldo ari hafi kongererwa amasezerano muri Al Nassr, ni nako bimeze kuri Lionel Messi muri Inter Miami. Imbyino ya nyuma uyibyina amataha, umutaho bihangange intore cyane. 2026 aba bombi bazaba bagikinira ibihugu byabo, kandi nta kabuza bazahamagarwa mu mbyino ya nyuma. Ronaldo azaba afite imyaka 41, Messi 39, abanyabigwi basaza nk'umuvinyu. Ngaho twibaze nka finale ya Argentine na Portugal, Messi atsindamo ibitego bibiri, maze ikinyuranyo kikaba penalty Ronaldo atsinze ku munota wa nyuma, maze El Comandante nawe agatwara igikombe cy'isi, akabigira kandi atsinze Leo Messi nawe ufite igiheruka. Nta kabuza twakwishongora iteka ryose kuba twaravutse mu kiragano cy'abo bombi, Cristiano Ronaldo CR7 na Leo Messi La Pulga. Buri umwe yakinnye igikombe cy'isi inshuro eshanu: 2006, 2010, 2014, 18 na 22. Cristiano yakinnye imikino 22, atsinda ibitego umunani n'imipira ibiri yavuyemo ibitego. Umukeba we Messi yakinnye imikino 26, atsinda ibitego 13, imipira umunani yavuyemo ibitego, ndetse atwara igikombe cy'isi giheruka cya 2022 muri Qatar. Ni amakuru yo hanze y'ikibuga asendereye ibyifuzo. Mu nyanja ya Atlantika haba ikirwa cya Azores, kikaba cy'igihugu cya Portugal. Aha hatuye ikipe yitwa Santa Clara yazamutse mu cyiciro cya mbere muri Primeira Liga de Portugal umwaka ushize. Uyu munsi iri ku mwanya wa gatandatu gusa. Iyi kipe mu gihe yagera ku mwanya nk'uwa gatanu yaba yemerewe gukina Europa League cyangwa Conference League, mu gihe igikombe cy'igihugu Taça de Portugal cyatwarwa na Sporting cyangwa Benfica. Iyi kipe yo mu nyanja rwagati yakina imikino y'Uburayi, amakipe akajya ayisura mu nyanja ya Atlantika rwagati. Reka tuvuge ko isuwe na Kairat FC y'i Almaty mu majyepfo ya Kazakhstan. Ni rumwe mu ngendo ndende cyane ikipe yakora isuye indi mu mateka ya ruhago y'Uburayi. Kuva Almaty ujya Azores ni ibirometero 8101. Uru ni urugendo rw'amasaha 35 mu ndege. Uretse ni Santa Clara yo mu nyanja rwagati, uyu mwaka w'imikino Vitoria Guimares yavuye i Porto ijya gukina na Astana i Almaty muri Kazakhstan, yagurutse mu ndege ibirometero 6000. Ikipe ya FK Lutsk Vladivostok yo mu Burusiya iramutse ihujwe na Santa Clara, cyane ko yombi ari amakipe y'Uburayi, aya makipe yasurana akoze urugendo rw'ibirometero 13,779. Ni amakipe yose abarizwa mu mpuzamashyirahamwe ya UEFA. Ni amakuru yo hanze y'ikibuga. Derby zirakomera, zimwe zikagura n'imbibi. Mu Bushinwa haba derby ya Lisbonne, derby y'abanyaportugal Sporting Club na Benfica, itabereye Lisbonne ahubwo i Macau mu Bushinwa. Umva story: mu mujyi udasanzwe wiyobora, ahantu hambere hacucitse mu miturire kurusha ahandi hose ku isi, Macau ni mu Bushinwa, ku nyanja ya Pacifique, hafi na Hong Kong, Shenzhen na Zhuhai muri Guangdong. Mu binyejana 5 bishize, umwami w'abami w'Ubushinwa yahaye Macau abanyaportugal ngo bayitegeke kandi bayiteze imbere. Si burundu, Macau yahawe Portugal mu gihe kingana n'imyaka 500. Mu 1999 nibwo imyaka 500 yari ishize Macau yongera kuba Ubushinwa. Macau iri mu Bushinwa kandi koko ni Inshinwa. Kubaho yitwa iya Portugal ntibyanyuze mu bukoroni gusa, byatumye igiportuge kiba ururimi rwa Macau mu Bushinwa, ndetse n'imico iby'abanyaportugal. Amazina y'uduce, imihanda n'ibindi byose n'ibiportuge: Ramar dos Muros, Placenta de Junio, Santo Antonio ni Macau mu Bushinwa. Macau ifite shampiyona ya ruhago kandi ikomeye mu byiciro byose, kimwe na Hong Kong, imijyi iyobora ariko iri mu Bushinwa. Igikombe cy'igihugu i Macau cyitwa Taça de Macau, nk'uko icyo muri Portugal cyitwa Taça de Portugal. Icyiciro cya kabiri i Macau cyitwa Segunda Divisão de Macau, nkwibutsa ko ari mu Bushinwa. Icyiciro cya mbere cyitwa Liga de Elite, aho rero niho dusanga ikipe yitwa Sporting Clube de Macau. Murumuna neza neza wa Sporting yo muri Portugal. Amabara, ibirango mbese ni iyabo, ni ishami rya Sporting yo muri Portugal. Ikipe yashinzwe mu 1926 nk'agashami ka Sporting Club de Portugal. Nko muri za 50, Sporting yo muri Portugal yajyaga gusura iyi Macau nko muri pre-season, bagakina, ndetse ikayitoranyamo abakinnyi beza, bamwe banakina ikipe y'igihugu ya Portugal, nyamara ari Abashinwa. Muri 51 nibwo Benfica nayo yagize ishyari, ijya gushinga ishami ryayo, Casa do Sport Lisboa e Benfica em Macau, bisobanura urugo rwa Benfica i Macau. Kugera none ikirango cya Benfica i Macau kirasa neza n'icya Benfica i Lisbonne. Impine y'izina ni SMB, Sport Macau e Benfica, mu gihe iyo muri Portugal yitwa SLB, Sport Lisboa e Benfica. Yaba Sporting Macau na Benfica Macau zikina mu cyiciro cya mbere kandi zitwara ibikombe. Aha rero naho haba derby ya kasamutwe, Sporting na Benfica i Macau mu Bushinwa kimwe no muri Portugal. Ni amakuru yo hanze y'ikibuga. Nitwa Lorenzo Christian Musangamfura, iyi ni Radiyo Rwanda. Yego, arakoze cyane Lorenzo Christian Musangamfura ku makuru yo hanze y'ikibuga. Twizere ko muba mwayaryohewe rwose, yaba aryoheye, kandi twabibonye murabyandika. Hanyuma Action College rero, Iberi batiki uyu munsi? Action College, Rugango. Yego. Buriya hari ikintu kiba mu bantu, cyane cyane mu Rwanda. Sinzi niba wenda ari ikosa cyangwa atari ikosa, ariko akenshi ubwenge bw'umuntu, akenshi hari n'ubwo umuntu abupimira ku rurimi avuga. Ntabwo wavuga ngo uzi ubwenge udashobora gufata interuro ngo uyishyire mu Gifaransa, uyishyire mu Cyongereza, unayishyire wenda mu Kitaliyani. Ntabwo wavuga ngo ugiye kudefanda wenda ibintu wakoze nk'igitabo wanditse, ukivuge mu Kinyarwanda gusa. Ugomba kujya ushyiramo n'izindi ndimi kugira ngo byibura n'abandi bantu babyumve, n'ibintu ukora bibashe kumenyekana. Cyane. Ujya ubona nk'abakinnyi iyo bagiye gutanga interview, ari nk'umukinnyi wakoze match idasanzwe bro, ari nk'umukinnyi mushya waje, noneho amateleviziyo mpuzamahanga akamuha interview, akavuga ati: "Nta wundi muntu twavugisha, ni wowe wenyine." Ariko ugasanga ntashobora byibura no kuvuga ngo: "Ikintu cyamfashije gukina neza nuko nakoze imyitozo." Ibyo bintu bitatu. Cyane. Kuvuga ngo: "Ikintu cyamfashije gukina neza nuko nakoze imyitozo," wenda bivuge mu Gifaransa, ugasanga bigaragaye nabi. Niba ari nk'umuhasha agomba kumujyana nk'i Burayi, abigenzamo gake. Niyo mpamvu usanga nyine bari abakinnyi bakomeye cyane b'abaporo bo ku mugabane w'Uburayi, benshi baba bakina umupira ariko bacishamo bakaniga amasomo asanzwe, ariko ugasanga ahanini imbaraga zikomeye cyane barazishyira Mu rurimi. Mu rurimi. Hari n'ubwo usanga yatangiye kwiga nk'ururimi runaka, avuga ngo wenda umwaka utaha nzajya gukina mu Bufaransa, ugasanga atangiye kwiga Igifaransa hakiri kare cyane.